kubona ku mugore we. Eh nanjye ubutekereza ko ari cyatari kubona ku mugore we. Yeah, umva Karalisa umva naratwikaga ku mugani. Oya nubwo tubiseka biraza ko naratwikaga ku buryo nanizi saha abagabo baracyange na baracyamamagara ati Karalisa watubabariye basi nubwo wakijijwe ukongera ukatwibutsa basi ku bihe bya kera. Ubwo se ukabasubiza ngo iki? Ndababwira ati reka izo nkoni sinyizikubitwa reka ndemera inzara kandi nta n'umwe wanyoherereza n'igihumbi. Kubera ko nawe utabishyize. Yego. Ndashaka kukwereka yuko rero nta rukundo babaga bafite. Ntabwo uzi ibintu by'iki kuko njyewe nari umurokore. Ariko ndi umurokore uvanga n'abarangi. Kuko nari ntarasobanukirwa iyo myuka mibi ko yihindura iyo umucyo. Noneho ndangije mbona mu rugo ukuntu bari bakennye baje gukena mbona ukuntu babayeho mu buzima bubi icyo gihe nanjye umugabo we wanjye twari twaratandukanye yarantaye. Ubwo ndangije ikintu nakoze nahise mvuga nti ukuntu nanjye nazamura nafata umuryango wanjye basi nkareba ko nawuzamura nahise ninjira mu kazi ko mu kabari njya gukora mu kazi ko mu kabari. Ubwo nahise mpura n'abagabo ariko njyewe ntago ibyaha byanjye icyaha cyanjye cy'ubusambanyi nakoze ntago nagikoraga ngo uyu munsi uko ndyamanye n'uyu ngo ejo ndyamane n'undi hoya nagiraga umwe akankemurira ikibazo nanjye nkamukemurira ikibazo nuko ngo kubyagenda ikibazo ushaka kuvuga mukemurira. Nyine namwe murabizi ikibazo umugabo abakeneye icyo umugabo abakeneye namwe muracyumva ntashatse kuvuga byinshi ubwo nawe akampa ikibazo akankemurira ikibazo cy'ubukene cy'amafaranga nkabasha kwishyura inzu nkabasha guhahira abana ubutari uyafite ntago ya nawe ntago waza kungukemurirwa ikibazo ngo uhabwe keya uzi yuko nawe utagiye kumuha amafaranga zari ziri ku ruhe rwego zakwishyura amafaranga zakwishyurwa amafaranga ya kuko reka nkubwire hari igihe hari abagabo iyo baretse abagore babo mu rugo baba bafite byinshi bashaka hanze. Hari igihe uko ubona umukobwa ukavuga ati uriya mukobwa ndifuza kuryamana nawe ni kwa kutanyurwa nyine kw'abagabo bamwe ko wasohokeye ahantu hari igihe umuntu ajya hano muri dobande cyangwa hano hirya Nyamirambo ngo yasohotse Karalisa ko nasohotsera niyo mpamvu nababwiye ngo Karalisa wa kera n'ubu ngubu baratandukanye uko undeba ubu ngubu ndi gato urareba imyenda ntikinkwira ubundi mu ishuri ry'Imana Karalisa narasohotse Karalisa nagiye mu mabuwate menshi hano mu mujyi wa Kigali nagiye za Gisenyi ku micanga za Serena za Stipotera hari za Gisenyi Karalisa nambutse ibihugu nagiye za Uganda nagiye za Kenya nagiye za Tanzania ahose nahagendaga n'indege ibimenyetso birahari amafoto arahari ndi mu ndege nagiye muri za parike na amafoto arahari ndi muri za parike aho hose ntabwo najya nabaga ndi njyenyine nabaga ndi kumwe n'abagabo ariko apana abo benshi umwe ubwo yari umwe mw'abana umwe arumeze nk'ababana yabaga ari umwe ubwo akankemura ikibazo nanjye nkakimukemura tugasohoka tukaryoshya ubwo nyine byaba twashwana hakaza undi nuko ese ubwo mwabaga mushwanye mupfuye iki twabaga ntabwo twabaga cyangwa wumva gushaka guhindura page oya ikintu hari ibyo twabaga tutari kwemeranwaho by'ibiki ko mutasezeranye ngo agashaka kumfuhira kandi afite umugore agashaka kumfuhira gushaka kuntwara nk'umugore we kandi atara none se wari iki icyo gihe ya nari inshutiye imukemurira ikibazo akankemurira ikibazo ubwo zari inshuti cyangwa ari indaya ya niko navuga urumva nago nari umugore we ariko wagashaka kuntwara nk'umugore we iyo muvuze kandi ntasezerana umugore w'umuntu bavuga iki kandi mwakoze ibisa n'iby'umugore akora n'umugabo abari mu mijyi itandukanye no mu bihugu bitandukanye harimo abari mu Burayi mu
Bwongereza, bari ku mugabane wa Amerika, bari muri South Africa, Congo Brazzaville, ndetse n'abari hano za Kinshasa, Bujumbura, ndetse Kigali mwese narivuze ngo Imana ibahe umugisha, n'abari hano hirya za Kampala. Mwerekana mwese ko mudukurikiye abari Mozambique, mwese turongeye tubifurije ibihe byiza, tubabwira ngo mukomeze gukomerera mu mwami no mu mbaraga z'ubushobozi bwe bwinshi. Niki uyu munsi tugiye kuvugaho, ariko kandi tugiye kuvuga ku mbaraga ziri mu maraso ya Yesu zikura abantu mu byaha zikabashyira mu buzima bukwiriye. Imbere yacu muri kamera murahabona umudamu mwiza cyane, arakeye, yambaye neza, ni umuntu Imana yagiriye neza, ariko arakubwira Yesu ugatangara, ukabona ko imirimo y'Imana igikora kandi n'Imana igifite imbaraga. Mu mwuka wera mwinshi ari adufitiye ubuhamya, ariko tugiye gutangira dukora ikiganiro gikomeye kandi ndumva ko biraza kugenda neza. Reka nkwibutse ukore subscribe, ukore na comment na share kugira ngo turusheho kunoza neza ibyo dukora. Murakoze cyane, Imana ibahe umugisha. Mwatangira mwibwira abadukurikiye mwitwa bande kandi muri abahehe? Ya, nitwa Mukantwari Clarisse, nkaba ndi umumama w'abana batatu n'umutwara umwe, nkaba ntuye I Nyamirambo aho bita mu Gatare. Ya, ibindi Imana iduhane umugisha. Ibindi Imana iduhane umugisha. Mbere y'uko se twinjira mu kiganiro, ntiwabanza gusengera kadusenge mu izina rya Yesu. Mana nziza, Mana y'ubutware, Mana y'imbaraga, Mana y'urukundo, ndagushimye ndaguhimbaje, uri Mana nziza, uri Mana ivuga bikaba, uri Mana itegeka bigakomeranya guhora ku ngoma Imana, uri Mana uri rubasha, witwa ndiho kandi uzahoraho, yagora ku ngoma rero, Data nyiringabo, dore duhinje imbere ya kamera, nje kubwira ubwoko bwawe Data, imirimo yawe, nje kubwira ubwoko bwawe we imbaraga zawe, nje kubwira ubwoko bwawe gutabara kwawe. Ngaho rero Yesu nyiringabo, ndakwinginze ngo umpagarareho, ndakwinginze untinyure, mvuga imirimo yawe Data, nshize amanga, ndaguhamagaye ngo umpoze ikara ryaka ku munwa nyiringabo. Yesu uhagarane nanjye, ntuze ntutuze nyiringabo. Ngaho Data komeza uganze kandi utegeke ke mu izina rya Yesu usabye neza, urakoze. Amen. Iyo bavuze Clarisse, abakuzi bakuziho iki? Clarisse ni muntu ki? Ubundi bakuziho iki? Clarisse, hari Clarisse wa kera na Clarisse w'ubu. Mbere yo gutangira kugira ngo ubyumve neza, wumve Clarisse wa kera na Clarisse w'ubu ko batandukanye. Ni ba Clarisse babiri. Hari Clarisse muri guhura ubu ngubu, hari na Clarisse mwahuraga kera. Ndagira ngo ari nabyo mgiye kuvuga itandukaniro ryabo ba Clarisse bombi. Ndagira ngo mbanze nge mu cyanditswe kera muri Yesaya ibice 43 mve ku murongo wa 18 n'uwa 19 honyine. Haranditse ngo ibya kera ntimubyibuke, ngo kandi byashize mwe kubyitaho, ngo dore ngiye gukora ikintu gishya. Haleluya, amen. Ngo ibya kera ngo ntimubyibuke. Haleluya. Ngo kandi ngo ibyashize mwe kubyitaho, ngo kuko ngiye gukora ikintu gishya. Haleluya. Ubwo rero Clarisse wa kera ntimumwibuke, ntimunamwiteho, ahubwo mwite kuri Clarisse w'ubu. Kuko Clarisse w'ubu ari we ushaka kukwereka yuko Clarisse w'ubu ari wo watuma ugira ikintu gishya Uwiteka agiye kukuremera. Clarisse wa kera rero, ndashaka kuvuga Clarisse wa kera no na Clarisse w'ubu. Ego, ni ikiganiro cyanjye gishingiye Imana ibahe umugisha. None iyo uvuze Clarisse wa kera, kushaka kumutwibagiza nayahe mateka yari afite Clarisse wa kera, mbere ko turibuze kuvuga. Clarisse wa kera yari afite amateka mabi cyane. Clarisse wa kera yagendwagaho n'imyuka mibi. Imyuka mibi
y'abarangi imugendaho komeza kumugendaho ariko hamaze gufatirwa n'umugabo witwa Yesu ahamaze gukomezwa n'umugabo witwa Yesu Kararisa wakeravaho hahitazaho Kararisa wakira impinduka iyo uvuze ngo yagendwagaho n'abarangi abo barangi baje bate mwahuriye mu nzira cyangwa banyweye mu cyane abo barangi nabo nisanzemo ndi umwana muto cyane mfite imyaka 10 mu rugo nibo babagiyemo abo barangi tumaze kubavamo niko iyo myuka niyahagaze kuko umurangi yuvuye mu barangi utangira mbese ugendwaho n'imyuka mibi yose iri kusanya ikakugendaho iyo bavuyemo ntuhito winjira muri Yesu iyo bavuyemo ntuhitungira ku mana ukabireka ugakomeza ukayereraho hanze icyo gihe ya myuka igira imbaraga ikagutera kubera ko uburi mu ruyerero ikaguteza kwangara ikaguteza uruyerero ukumva wowe muri wowe urashaka kwinjira mu byaha ukinjira mu busambanyi ukinjira mu kunywa inzoga ukaba umusinzi ukazajya wirirwa mu kabari ukumva ntushaka no gutaha yego iyo uvuze ngo iyo myuka yagize ya yishobora kukujyana muri ibyo igihe wari uyifite waba warigeza muri bimwe muri ibyo ngibyo uvuze igihe nari mfite iyo myuka ikikuriho ni nk'ibi yego nabigiyemo pe nabigiyemo kuko sinigeze mbivamo ngo mpungire ku mana sinigeze mbivamo ngo njye ku mana ahubwo nagiye gukora akazi ko mu kabari niho rero nahise mpuriraho n'ibyo byose akazi ko mu kabari iyo ushatse kuva akazi ko mu kabari burya akagira amasegiteri menshi hari ibintu bibamo gukora mu kabari nicyo wise icyaha ya ntago gukora akazi ko mu kabari ntago mbyise icyaha kubera ko hari abagakora bakirinda kubera ko akazi ko mu kabari habamo ibintu byinshi cyane habamo kuba waseriva inzoga ukuba wateka mu gikoni habamo ubuzi bwinshi ariko hari n'ujyamo kugira ngo yibonere abagabo address we wari wajyanwemo ni ya nge nari najyanye nange ngiye gukora akazi ko guseriva kubera ko ngiye ninjira mu kazi ko mu kabari njyewe ubundi ninjiyemo ntazi ibintu byo kunywa inzoga ntazi ibintu by'iki kuko njyewe nari umurokore ariko ndi umurokore uvanga n'abarangi kuko nari ntarasobanukirwa iyo myuka mibi ko yihindura iy'umucyo noneho ndangije mbona mu rugo ukuntu bari bakennye baje gukena mbona ukuntu babayeho babayo mu buzima bubi icyo gihe nanjye umugabo we wanjye twari twaratandukanye yarantaye ubwo ndangije ikintu nakoze nahise mvuga nti ukuntu nanjye nazamura nafata umuryango wanjye basi nkareba ko nawuzamura nahise ninjira mu kazi ko mu kabari njya gukora mu kazi ko mu kabari ubwo nahise masanga inshuti abakobwa banyereka ko ngomba kwambara ipantaro banyereka ko ngomba kunywa inzoga ntangira kwinjira mu kunywa inzoga gutyo gake gake naguhita uzisanga muzinywa ahubwo ugenda uziga gake gake bazikwigisha gake gake bakakuvangira na fanta kugira ngo udasharirirwa ubwo batangira kunyereka boate nanjye noneho ntangira kwinjira muri byo ngibyo noneho ntangira kubona ko umushahara ari mu Kenya ntangira kwishakira ku ruhande umugabo ashobora kuza kunywa byeri yagukunze akaba yakubwira mu mwahana gahunda mu gahura akaba yaguha amafaranga aha nijya guha amafaranga aruta umushahara ukorera kwezi mugahurira muri tagisi cyangwa mugahana gahunda y'ukuntu muhura mugomba guhura akaba ya mu mugahana nimero wazagira ofu mugahurira nko muri loji cyangwa muri hoteli mukamwaryamana noneho akaguha amafaranga ibyo uvuga byakubayeho byo mvuga byambayeho hanyuma utekereza ko ari uwuhe mwuka ari uri inyuma y'ibyo ngibyo
ni wa mwuka nababwiye wabarangi w'uruyerero nicyo ushaka gusenya muri ibyo nge ndashaka gusenya abarangi hari gihe ushobora kuba unkurikiye aribwo bwa mbere unkurikiye abarangi nkuko nagiye kenshi mbavugaho abarangi na abamarayika hari gihe waba utabazi utazi ari ubwa mbere wumvise abarangi mu matwi yawe ariko abarangi ni baba marayika birukananwe na Satani mu ijuru bashatse kwigomeka ku mana noneho Imana ikabirukana ikabuhereza mu isi nibo bahora bayerera nabo ngabo nibo bitwa abarangi urashaka kubasenya kubasenya impamvu ushaka kubasenya ni iki kibi wababonyemo cyatuma ubasenya kandi warababayemo hese na abo barangi ibintu byose bagiye bakora mu buzima bwawe cyangwa mu bw'abandi wabonye bakoresha zihe tekinike nayahe mayobera bakoresha bihindura ab'umucyo kuko nigeze kubabwira ngo Paulo yaravuze ngo birashoboka ko marayika w'umucyo yakwihindura umwijima birashoboka ko marayika w'umwijima yakwihindura umucyo maze agakora iby'umucyo ubwo ngubwo iyo abarangi bihindura b'umucyo bakakwereka yuko bizera Imana kandi ntago ari Imana babizera iyingiyi yo mu ijuru ahubwo ni Imana yo mu isi ariyo Satani niyo babizera ubwo rero hari abo twagiye tubanamo inzi ntashatse kuvuga amazina yabo bakagira bavuyemo abo udashaka kuvuga amazina yabo kubera wenda si nkugira barabaki ni ashobora kuba wenda ari abapasiteri ari abaki donc uwavuga amatitire yabo ariko ntuvuga amazina yabo ya hari abakozi hari abahanuzi bitwa ko bakomeye abashumba mbese baraza bagafata izo mbaraga noneho barangiza bakajya kuzikoresha bayobya ubwoko bw'Imana mwarahahurira twareya ndanabazi benshi ngira ngo ntangariza abantu ba bankurikiye hari abantu bari kwirukanka mu buhanuzi bari kwirukanka bashaka abahanuzi nshuti yanjye muri gushaka bahari igihe wisanga uri gushaka abahanuzi biki babarangi kuko abahanuzi nabo babarara nako abarangi nabo barahanura abarangi nabo barahanura kandi bananarondora bakavuga byose cyane rwose bagatanga n'amasezerano abo nibo waje gusanga bagira kuki ubashinze imbaraga zakujyanye mu kabari ya impamvu nzi bashinza nuko twamaze kuvamo ibintu byose bijya hasi bijya dawuni papa ndetse turanamubura bari baratanze inkwano yanjye ndetse n'isuka n'injerekani mu barangi ababyeyi banjye bari barabitanzeyo noneho urugo rwanjye nirwo rwagiye ruzenguruka umugabo yagiye yagarutse yagiye mbese ugasanga nta gutera imbere igihe tumaze tubana n'igihe tumaze tutabana nicyo kinini icyo tumaze tutabana nicyo kinini kurusha icyo tumaze tubana ubuhamya bwacu n'ikiganiro cyacu kiracyakomeza ariko se ni iki cyakubabaje muri iyo minsi muri ibihe byose ushobora kuvuga ati ibintu bintera agahinda nkumva ndicujije mu gihe nari ndi mu barangi ujye utekereza ukumva kirakurijije cyakubayeho ni ikihe ikintu cyambabaje urumva tuba mu barangi njye nari umwana twari abana batoya ariko ikintu cyambabaje ni ukuntu mu rugo babivuye mbese bisanze ahantu kwihikura bigoye iyo bareka bakaguma uko bari bameze bakirukira uwiteka kuko aratabara kandi imbaraga z'Imana ziruta izi mbaraga za Satani iyo batirukanka muri ibyo ngibyo batukaguma tumeze gutyo ntago ubu buzima mba mbubayemo ubuzima ndimo ntago ari bwo mba nkirimo mbese mba naramaze kugera kure kuko ari abo twiganye ari abo twasenganye hari abo twasenganye hari abo twiganye
mbese ubona bafite itandukaniro ryanjye nabo mbese ubona bamaze gutera imbere iyo mu rugo batabijyamo mbese ububona twebwe abana bose bo mu rugo tuba tumaze gutera imbere ubwo ibyo kose urarishinza nde nababyeyi bawe ndabishinza uwabajyanyemo uwabajyanyemo nabo kuko nabwo ari bo bijyanyemo ahubwo bagize inshuti mbi bagize inshuti mbi yego kuko urumva nanjye mba nyifite papa mba mubona ariko imyaka 10 irashize ntazi yaba sinzi nimba kiriho cyangwa atakiriho urumva sinzi nimba nakwitwa ko mfite data kuko ntago nzi ni sinigeze mushyira uzi ni buri mpfubye sinzi nimba ndi mpfubye mbese icyo kintu nanjye kintera gahinda ya kintera gahinda mugahinda gakomeye Clarisse arimo aravuga ati imyuka mibi yabarangi yateye papuruze rero hashize imyaka 10 tumubuze yaragiye hanyuma mama wabayeho ati mama nawe abayeho nabi urumva mama nawe ntago yigeze yinjira mu gusenga ni rwaruye rero nyine rumuruki mugendaho ya nawe yataye umutwe nawe yataye umutwe urumva basaza banje nabo ntago bigeze binjira mu gusenga nabo ya myuka ibagendaho bafunzwe bafunguwe ubu ngubu bari hari ya Nyamagabe ku Gikongoro mu kigo ngororamuco bazira za mugo urumogi ibintu nk'ibyo ibyo byose n'imbaraga bagiye batezwa n'abarangi biza gutuma umuryango wose uba mu bibazo gusa naho uzimye kandi uriho waje kwisanga ute mbere yuko kandi tubaza reka nongere ngaruke muri kakabareka umaze kwinjiramo ukanywa inzoga waje kwisanga mu byaha bikomeye biremereye ibyaha wakoze ni nk'ibiri ya urumva nabigiyemo ngira ngo nsigasire umuryango wanjye basaza banjye basubire mu ishuri urumva papa yaramaze kugenda tutazi iyo yagiye mama ari wuba wenyine aba nawo muri chambrete y'ibihumbi bitanu nayo yishyurirwa n'umugira neza basaza banjye aribo bajya gushakisha kugira ngo batunge mama ubwo nanjye ngiye kubana nabo mfite abana batatu mbona nta bundi buzima niko kwinjira amaho mpura n'inshuti imwaho ngaho z'abakobwa banyereka inzira ngomba gucamo kugira ngo nzamure umuryango wanjye niko guhita mpura n'abagabo ariko njyewe ntago ibyaha byanjye icyaha cyanjye cy'ubusambanyi nakoze ntago nagikoraga ngo uyu munsi uko ndyamanye n'uyu ngo ejo ndyamane n'undi hoya nagiraga umwe akankemurira ikibazo nanjye nkamukemurira ikibazo nuko nguko byagenda ikibazo ushaka kuvuga mukemuriraga niki nyine namwe murabizi ikibazo umugabo abakeneye icyo umugabo abakeneye namwe muracyumva ntashatse kuvuga byinshi ubwo nawe akampa ikibazo akankemurira ikibazo cy'ubukene cy'amafaranga nkabasha kwishyura inzu nkabasha guhahira abana ubutaruye afite ntago ya nawe ntago waza kungukemurirwa ikibazo ngo uhabwe keya uzi yuko nawe utagiye kumuha amafaranga watangaga zari ziri ku ruhe rwego zakwishyura amafaranga zakwishyurwa amafaranga ya kuko reka nkubwire hari igihe hari abagabo iyo baretse abagore babo mu rugo baba bafite byinshi bashaka hanze hari igihe uko ubona umukobwa ukavuga ati uriya mukobwa ndifuza kuryamana nawe niko akutanyurwa nyine kw'abagabo bamwe na bamwe bagira ati ndifuza kuryamana nawe yabona ikibuno ati uriya mukobwa afite ikibuno umugore wanjye kandi ntacyo afite nkaryamana nawe kugira ngo ndyamane nawe ni iki reka muhereza amafaranga mutware gake gake kuko njyewe ntago nawe kutaga ndyamana nawe gutyo direct ubimbwiye ahubwo warabanzaga ukandyoshya kuko byabaga bigoye kuko njyewe urumva n'ubwa mbere yaninjiye muri icyo kintu byabaga bigoye kugira ngo mfatishe
ariko iyo wabonaga nabonaga ntwara neza nkabona urimo urantwara unkemurira ikibazo mbese ukanyereka yuko atari cyo ugamije kuryamana nanjye ubwo nyine nanjye narazaga wese nkavuga ati uyu muntu afite umutima muntu afite umutima wa kimuntu ntacyo akansohokana akansohokana akambwira ati mu rugo se n'ufite ikibazo akankabona arambwiye ati akira akaba nkubisa amafaranga tutaryamanye kandi akama amafaranga menshi nkabona amaye nk'ibihumbi mirongo itanu nkabona amaye nk'ibihani n'uwampaga ibihumbi ijana ati akira urebe icyo ugura urebe icyo ukemura ati se ntukeneye kugura agasitire akaba amaye nka magana abiri ati genda ugiye kwigushopinga ibintu nk'ibyo kandi tutararyamana ubwo rero nkawe nk'umuntu wabonaga afite ubumuntu ubwo iyo yagusabaga waramuhaga cyane ko mwabaga mumaze kumenyerana nago ngiye nahitaga ndyamana n'umuntu tutamubanje kumenyera njye ubwo nyine warabanzaga ukandyoshya ryoshya kuko njye nabaga mfite umutwe ufunze uyu munsi uko imana iyo umuntu yiharye uwo bita ntuza zakayo uko imana avuga ati subiza ibintu wariye ubu ngubu imana ni gutegeka gusubiza ibintu wariye uzabijyana uzabahamagara oya kuko wavuze mu ijambo wavuze ngo ibya kera niba byibuke kuki ushaka kubibagiza uzi impamvu se impamvu rino jambo narivuze mbese ndagira ngo ntangarize ba bandi barimo guhura n'ubuzima bukomeye bari guhura n'ubuzima bukakaye babuze amafaranga yo kwishyura inzu ari kubera ko wakiriye winjiye muri Yesu kwinjira muri Yesu ntago ari umunyenga nshuti bene data winjiramo uba winjiye ku ikosi rya gisirikare ubwo ubugiye kurikora ugafata botine yawe ukumva ukayizirika ubwo rero mba ngira ngo impamvu rino jambo narivuze mba ngira ngo menyeshe babandi bari muri bya bindi ariko babivuyemo bakabona ubuzima barimo burakakaye bakabona ubuzima barimo buragoye kurusha ubwo bari barimo bihangane nibasubire ku bya kera babyibagirwe mbese nibasubire ku birutse nk'imbwa bakomeze mu murongo ahubwo baharanire gukiranuka tugarukaho ngaho turaje tuvuge imbaraga za Yesu zikura umuntu mu cyaha turacyari mu buhamya turacyari kubwinjiramo ni hehe hantu waba waragendagenze ha uvuga uti narasohotse kuko hari igihe umuntu acikwa hari abantu Imana izahana ikabahanira utwaha duto duto tw'inyongobeza bugingo kuko niba koko warakoze ibyaha ni hehe hantu hazwi ni n'ibihe bimenyetso ufite byatwereka ko wasohokeye ahantu hari igihe umuntu ajya hano muri dobande cyangwa hirya i Nyamirambo ngo yasohotse Kararisa ko nasohotsera niyo mpamvu nababwiye ngo Kararisa wa kera n'ubu ngubu baratandukanye uko ndeba ubu ngubu ndi gato urareba imyenda ntikinkwira ubundi mu ishuri ry'Imana Kararisa narasohotse Kararisa nagiye mu mabuwate menshi hano mu mujyi wa Kigali nagiye za Gisenyi ku micanga za Serena za Stipe Hotel hari za Gisenyi Kararisa nambutse ibihugu nagiye za Uganda nagiye za Kenya nagiye za Tanzania ahose nahagendaga n'indege ibimenyetso birahari amafoto arahari ndi mu ndege nagiye muri za parike na amafoto arahari ndi muri za parike ahose ntabwo najya nabaga ndi njyenyine nabaga ndi kumwe n'abagabo ariko apana abo benshi umwe ubwo yari umwe mw'abana mwari umeze nk'ababana yabaga ari umwe ubwo akanyemura ikibazo nanjye nkakimukemura tugasohoka tukaryoshya ubwo nyine yaba twashwana hakaza undi nuko ese ubwo mwabaga mushwanye mupfuye iki twabaga ntabwo twabaga cyangwa wumvaga ushaka guhindura paje oya ikintu hari ibyo twabaga tutari kwemeranwaho by'ibiki ko mutasezeranye ngo agashaka kumfuhira kandi afite umugore agashaka kumfuhira gushaka kuntwara nk'umugore we kandi atarahuye none se wari iki cyo gihe nari inshuti ye imukemurira ikibazo akanyemurira ikibazo ubwo se hari inshuti cyangwa ari indaya
ya niko navuga urumva nago nari umugore we ariko wagashaka kunwara nk'umugore we iyo muvuze kandi ntasezerana umugore w'umuntu bavuga iki kandi mwakoze bisa n'ibyo umugore akorana n'umugore ahubwo ari umugore wa kabiri nta rukundo wa wundi wa mugore abafitiye umugabo kimwe n'umugabo nawe nta rukundo abafitiye kandi urumva ko mwari inshuti mugabo nyine ni inshuti mfite icyo mukeneye ni inshuti kemurira mfite icyo mukeneye nawe afite icyo nkeneye yasize umugore we afite icyo ankurikiye atari kubona ku mugore we nanjye ubutekereza ko ari icyo atari kubona ku mugore ya umva Karalisa umva naratwikaga ku mugani oya nubwo tubiseka biraza naratwikaga ku buryo nanize isaha abagabo baracyange nabo baracyamamagara ati Karalisa watubabariye basi nubwo wakijijwe ukongera ukatwibutsa basi ku bihe bya kera ubwo se ukabasubiza ngo iki ndababwira ati reka izo nkoni sinyizikubitwa reka ndemera inzara kandi nta n'umwe wanyoherereza n'igihumbi kubera ko nawe utabushye yego ndashaka kukwereka yuko rero nta rukundo babaga bafite ntarwo babafite kuko muri iki gihe ntari kubakemurira ikibazo nta n'umwanya wanyohereza n'igihumbi ariko muri icyo gihe bampaga narenza ayo ngayo none se Karalisa imbaraga za Yesu zagufatiye hehe ya tugeze ahantu nkunda cyane Yesu ukuntu twahuye murumva ko njyewe nababwiye ko mbere nari nkijijwe nyuma nkaza kugwa noneho ubu ngendi mu mahirwe ya kabiri ndi mu mahirwe ya kabiri y'Imana ubwo Yesu yamfasha ate umuhungu wanjye mfite umwana w'imyaka 15 yaragiye kubatizwa ariko kukuntu yabonaga mama we ameze nuko yari ameze mbere bitandukanye akabona mama we arataha yasinze akabona mama we rimwe ntaraye mu rugo amaze iminsi ibiri mu kabari adataha mbese bikamubabaza umuhungu wanjye arangije ariko we bo niba abana banjye ntibigeze bagira gute bareka gusenga bishakiriraga n'ahantu bajya gusengera noneho rimwe umuhungu wanjye ajya kubatizwa agenda kubatizwa arangije ajya mu masengesho y'iminsi ibiri aravuga ati mana mfasha mama azongera agaruke mu gakiza nkako yari afite mbere tuzazukire rimwe ati ninjya kubatizwa nawe azagire gute azagusubireho wenda mbere yuko tugera kuri Yesu watubwiye mu buhamya bwawe bw'ubushize atubwiye ko wagiye usohokana n'abasirikare n'abaminisitiri byabaga bite ayo makuru yo yarameze ayo makuru ukuntu yarameze abaminisitiri ntago mbese abantu nabonanaga nabo hano mu gihugu n'abantu bakomeye abayobozi bakomeye noneho hari n'abaminisitiri bo mu bihugu bitandukanye nibo banyishyuraga indege nkajyayo nkajya kubareba bakantembereza nuko bakakujyana muri ibyo byaha bakanemeye ya twabaga twahuriye kuko njyewe nakoze no mu mahoteli twabaga twahuriye mu mahoteli aho nakoreraga tugahana adresse tugahana nimero noneho tukaza tukomeza tukandikirana ati ndashaka ko uzaza mu gihugu cyanjye ndashaka kuzagutumira ukazadusura mu gihugu cy'iwacu none wenda mbere yuko tuza kwinjira ntagishakwe bashobora kuba aba bantu baragusigiye mu mubiri wawe nta sida narwaye ni kimwe nibyo mbabwira ngo uwayo abayo iba yarabamenye kera iba yarabasizeho ikimenyetso hari mbese hari iby'Imana yashakaga kunyigishiriza mu byaha njyewe Karalisa ntabwo nari nzi ko umuntu yabaho yabasha kubaho atasambanye yabasha kwishura inzu atasambanye yabasha kurya atasambanye yabasha mbese kubaho nta mugabo afite kubaho nta kazi afite ntabwo nari nzi ko ibyo bintu bishoboka niyo numvaga buhamya bw'abantu bari kubivuga ntabwo nabyemeraga numvaga ari imitwe barimo barishakira amarongo
ariko nshuti yanjye ubuko mpagazo nta kazi nta mugabo nta yindi saponso mfite uretse uwiteka uretse uwiteka imana ishimwe la tosti de moneri bori mu izina rya Yesu iyo duhagurutse satani bahagurutse ingabo ze ariko leta la shere bande kuko tuzi kuri imana itsinda itagitsindwa kuko tuzi kuri imana ishoboye itaginanirwa turavuze ngururuka urwane intambara nini n'intoya kandi urwane mu buryo butuma udatsindwa rwanirira uyu mushiki wacu imbaraga zawe zimubeho umwuka wera mubeho kandi umugirire neza umuhagurutse kuvuga ubutumwa bukomeye arwanya icyaha n'igisa nacyo kandi kugirirwa neza nayo kumukurikire umuhe inkunga muri uyu murimo mugirire neza kandi imbaraga zawe ndabizi ntizizamurekura zizagomeza kumbaho by'iteka ryose mu izina rya Yesu amen Yesu aguha umugisha tuzongera dusubire amen.